Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri icano bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umuntu umwe mu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona ibiganiro bagezaho byiza cyane uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibimenyetso byibanze witegereza ku mukobwa iyo arimo aragukunda sibyo musore sinshaka yuko wirukanka ugirirushanwa ku mukobwa mu byukuri utazi neza yuko uyu mukobwa agufitiye amaranga mutima ibi bimenyetso byose nguhereza mu byukuri nibyo uritegereza ku mubiri we nibyo uritegereza uburyo yitwararika imbere yawe biragufasha mu byukuri kuba wafunguka amaso ukamenya uti niki ngomba gukora naba nakomezanya n'uyu muntu cyangwa se ibintu nayifatira hakiri kare aho kugira ngo nte umwanya wanjye. Dore ikintu cya mbere hano ugomba kwitegereza kandi ukareba niba koko uyu mukobwa agikora. Iyo umukobwa ibintu bimurimo arimo arakwiyumvamo mu byukuri ashakisha ikintu kimwe akuziho muri rusange gisa nkaho kimukora ahantu iyo akikubonyeho icyo kintu akakigana. Ibi birashoboka yuko ari nk'ijambo ushobora kuba ukoresha ibi birashoboka yuko ari uburyo witwararika cyangwa se hari ikintu ukora sibyo ushobora kuba ufite ikintu runaka wiyiziho uyu mukobwa ari kwigana cyane ari gukora iki rero ni kimwe mu bintu biguhamiriza mu byukuri muri psikoloji ya gikobwa iyo bakwishimiye barakwigana cyane iyo bakubonyeho icyo kintu ya icyo rero ni ikintu cyiza ni ukimubonaho kano kanya ni kikwereka yuko mu byukuri agufitiye icyizere kandi akubona nkaho you know uri umuntu usanzwe cyane mu buzima bwe akaba ariyo mpamvu akwereka yuko icyo kintu ushobora kuba uri gukora kano kanya gishobora kuba kimunyura reka nguhe nk'urugero rumwe hano uraza kwitegereza kandi ukabona yuko koko ibi bintu ni byukuri Hari igihe wowe musore ukunda kuba wambara umupira mu ijosi ukawufungira hano imbere ku gatuza ukareka nk'aya maboko arereta akasa nk'aho arereta hano ku gatuza kawe uzasanga umukobwa ukwishimiye azatangira gukora icyo kintu mu byukuri kugira ngo akwereke yuko mu byukuri hari ikintu cyiza cyane ashobora kuba ari kubona hagati yanyu so nubona icyo kintu ya ufatira aho ngaho kuko umukobwa arimo arakwishimira cyane kandi arimo aragukunda kuba yanakwambara nk'uko wambara urugero agasanisha amabara cyangwa se uburyo uvuga ukabona yuko hari ikintu yemita akagikoresha nk'uko nawe ugikoresha icyo ni ikintu cyiza cyane kiguha sinye cyangwa se ikimenyetso tukohereza twe abakobwa iyo twakwishimiye dore ikintu icya kabiri ahangaha niki uyu mukobwa mu byukuri uzasanga akwitegereza yandoro isa nkaho yoroshye kandi isa nkaho itambutse nk'inkuba sibyo murabona ko inkuba uyibona ikubita infwa ako kanya ukabona iragiye ntago ihoraho ako kanya so umukobwa nawe azakwitegereza sibyo arebe iruhande asa nkaho ari kugushotora akureba ijisho rikwereka yuko ndi kukwifuza cyangwa se ndimo ndakwishimira SK wakurikirana iri jisho nguhaye sibyo icyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko umukobwa yari kukwereka uwo mukino wo kuba kureba akareba iruhande noneho bigaherekezwa n'inseko hari inseko ituje inseko mu byukuri iteye ubusambo abari kukwereka bifatanyije n'iyo ndoro Yesu icyo rero ni ikindi kimenyetso cyiza niba wakibonye umenye yuko umukobwa mu byukuri hari ikintu ashaka kugira ngo ubone sibyo nguhe nk'urugero hano rundi ushaka kuba wicaye ahantu ukabona umukobwa ari nko muri metero runaka mu byukuri ariko warunguruka cyangwa se you know wareba wakebuka ugasanga muhuje ijisho rimwe cyangwa kabiri cyangwa gatatu noneho hejuru y'iryo jisho ukabona aherekejeho niyo nseko nziza ya nuko aba ari kugushotora kugira ati reba menye ikintu ngushakaho cyangwa se reba icyo nshaka kugira ngo kibeho hagati yanjye nawe n'urukundo nta kindi abashaka ya icyo ni ikimenyetso kiza rero ugomba kwitegereza mu byukuri
ikindi kintu ahanga ugomba kwitegereza iyo umukobwa yakwishimiye cyane yambara umwambaro werekana agatuza sibyo ntago mvuze bya bindi ubona buri mukobwa wese byadutse muri iyi minsi usanga buri mukobwa wese yambaye no ibintu byose biri hanze ntago ari ibyo ndi kuvuga uyu mukobwa azambara aho ushobora kuba wareba ijosi rye rise nkaho rigaragara ntabwo uzamubona yambaye nk'umwenda mu by'ukuri niba ashaka kugira ngo akwatire wa mwenda uzamura kirete ukabona mu by'ukuri ijosi ryose ntabwo rigaragaye so, agerageza nibura kwambara umwambaro utuma ijosi rye rigaragara kugira ngo ubibone yuko ari kukwishimira cyane so umwambaro we werekana agatuza ariko bitari cyane cyane abikora nkaho ari kubikorera wowe gusa bitari byo bya bindi ndambaye buri muntu wese aze andebe ashaka kuba abikora gusa kugira ngo abe ari wowe yatira so icyo rero ni ikintu kiza cyane iyo ubona yuko umukobwa yambaye umwambaro mu byukuri usa nkaho gukurura kandi werekana ijosi rye n'agatuza ya icyo ni ikimenyetso cyiza cyane ukwiye kwitegereza iyo umukobwa yakwishimiye ikindi aguha rugari kuko akeneye yuko umwegera kugira ngo ubashe gutangira ikiganiro ibi abikwereka mu gihe mu by'ukuri ubona yicumye cyane yegera ahantu ahari hose ushobora kuba uherereye bishobora kuba muri mu nshuti guys azareka zimwe mu nshuti ze mushobora kuba mukuriyeho ubone asa nkaho aku you know arimo arakwataka cyangwa se arimo aregera ahantu ushobora kuba wegereye cyangwa se ahantu ushobora kuba uri ubona yuko umubiri we mu byukuri uhagaze ugutumbereye icyo ni ikindi kimenyetso kikwereka yuko arimo arakwaprosha arakeneye yuko ufungura amaso mu byukuri ukareba ikintu agukeneye aha ni kenshi aguhereza iyo opportunity ashaka kugira ngo aze muri space yawe kugira ngo mubashe kuganira ubashe gutangira ikiganiro you know ikindi uzasanga yifuza cyane kuba ya gukoraho cyangwa se hari ikintu icyo ari cyo cyose akwegamiyeho cyangwa se agufasha ibiganza cyangwa se you know agukoze ku rutugu cyangwa araguhobeye icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri akwishimiye ibi byose arabikora mu buryo bucecetse nta kintu kimwe avuze ariko arashaka kugira ngo akwereke yuko mu by'ukuri yarangije kukwakira nta kindi gisigaye ya icyo ni ikindi kimenyetso nubona yuko yifuza cyangwa se agerageza kugukorakoraho ya aho ni approve nziza cyane ugomba guhita wihama no tuvuga uti ya uyu mukobwa ibyo ari byo byose namwemeje kandi ya karibu nanjye ndayiguhaye ikindi ahangaha akora niki uzasanga niba umukobwa akwishimiye kabona afite amameshe kabona afite imisatsi isanzwe kabone se afite you know n'umusatsi mugufi uyu mukobwa ikintu cya mbere akora mu byukuri akinisha imisatsi ye mu gukinisha imisatsi ye mu byukuri nta yindi ntego aba afite nuko abashaka kugira ngo akwereke yuko ari mwiza cyangwa se akwereke yuko ndimo ndakora ibi byose kugira ngo undebe mu byukuri sibyo so mu kuba ubona akora ku gice cyo hejuru ahagana mu mutwe yaba afite umusatsi cyangwa se atawufite ni ikimenyetso kimwe kikwereka yuko yakwishimiye cyane sibyo ushaka kubona afashe herena rye muri kuganira ukabona atangiye gusa nkaho ari kuri ruzunguza mu ntoki cyangwa se muri kuganira ubonye yuko ikindi hari ingitasi imbere ye cyangwa se hari ikintu icyo ari cyo cyose ikaramu cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose ashobora kuba yafata iruhande rwawe mu by'ukuri muri kuganira ukabona atangiye kukizunguza mu ntoki icyo ni ikimenyetso kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye sibyo ikintu cyose uzabona ashyize mu ntoki byaba ari imisatsi byaba ari ikintu icyo ari cyo cyose abatuye aho ngaho icyayi ari kunywa urabona ko afashe igikombe ari kukizunguza ari gukora buri kintu cyose kikwereka yuko mu by'ukuri harimo n'akantu k'ubwoba ya icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa yarangije kukwiyegurira igisigaye nuko gusa utera intambwe
Ikintu hano cyanyuma gikomeye cyane guys mugomba kwitegereza nubona umukobwa yita cyane ku minwa ye sibyo iki ni ikimenyetso simusiga buri mukobwa wese akora mu gihe ashaka kugira ngo yatire umusore ibi ndabivuze kabisa abakobwa barabikora cyane nubona umukobwa azi kwisiga lipstick azi neza yuko cyangwa rouge à lèvres azi neza yuko muraza guhura cyangwa se labelo cyangwa se you know ikintu cyo cyose kiratuma iminwa ye irabagirana guys nta kindi abashaka kugira ngo akubwire ahangaha uretse kukubwira ati ese urambona gute iki ni ikindi kimenyetso rero simusiga kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye ya nibyo bimenyetso rero simusiga nagiraga ngo nkubwire mu byukuri uyu munsi abantu benshi mwabimbajije mu byukuri igihe nababwiraga ni ese mbahe ibyo bimenyetso mwanyeretse yuko mukeneye ibi bimenyetso ya nibyo ngibyo nizere yuko biratuma ufunguka amaso mu byukuri ntusige umukobwa mu gishyirahiro ahubwo mufashe kugira ngo ya ibintu bigende neza cyane mutangira umwaka neza mu byukuri kuko nta kindi yaguhishe umukobwa uwo ari we wese azakwereka ibimenyetso birindwe nkuko mbiguhaye muri ubwo buryo umperetse ya niba hari ikindi kintu wifuza yuko nganiraho mu byukuri nsigire igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment kandi niba wifuza ibindi bimenyetso ibimenyetso birahari byinshi cyane naguhereza mu byukuri bikugaragariza yuko umukobwa yakwishimiye ibi ni bimwe nibanzeho cyane byerekeranye umubiri icyo awukoresha kugira ngo akwereke yuko yakwishimiye hari n'ibindi rero nabyo ashobora kuba yakora mu byukuri bikugaragariza yuko akwishimiye waba wifuza ibyo bimenyetso nyandikira ijambo yego mu byukuri kugira ngo mbikwereke ndaza no kugusigira ayandi ma video ahangaha kugira ngo nayo aze kugufasha kuba wamenya n'ibindi bimenyetso kuko ni byinshi nkuko nabikubwiye kugira ngo mu byukuri ubashe kugera ku mukobwa w'inzozi zawe ubasha kumenya umukobwa ugukunda byukuri ya turasubira kandi naho utaha imana ibarinde aho muri hose cha cha baba